Sinzi ko uriya ni mama, kuko ibaza umubyeyi ufata akakumenaho igikoma, se ubu yaba yarakuvanye mu nda yiwe, urumva yaba ari byo? Sha, ibintu future byose uri kuvuga, ndumva rwose ndi kugira agahinda. Ariko nyine mama buriya namubwira nabwo akanga kumva, uzaze wibera mu rugo. Ndabizi ko mama azakumva kandi ukabaho nanjye. None se mari, ngewe rwose mba numva ibintu ubwira atari byo, kandi ibyo nkubwira rwose ntushaka ujya ubyumva. Fata umwana wese ni uwawe. Ibyo wakoze urabizi, uriya mwana niwe wamugize imfubyi, uri kumva? Nimba se isha ashobora kuguhahira, akaguhahira buri kimwe, umwana ukamufata, uzi kuriya mwana aherutse kuzana n'iwanjye mu rugo, arebye uko mfata umwana wanjye, umwana yarigunze, araturika, ararira. Mubaza icyaha, ngira ngo uwanjye aranamukubise. Yariraga amafaranga se cyangwa yariraga? Ah, ariko mwagiye mureka koko, mwagiye ureka uriya mwana se wamugize imfubyi. Ariko reka nkubaze Diya, kandi utege amatwi nkubwire. Ubu iki nicyo kikwicaje kunsomera? Urabizi neza ibyo nakoze, tubiziranyeho. Ibanga urabizi ko ari we naribikije, none utangiye kuntokinga ngo umwana amufata nabi. Ubwo ejo uraje bizakuvemo unasohoka unamvemo ubivuge. Ndabizi ko abagore b'iki gihe nta banga mugira. Sha, ibintu birankomereye. Bigukomereye gute? Sha, uriya mubyeyi njye sinzi ko njye sinanizera ko ari mama wanjye, kuko uko afata Bonete ntabwo ari ko amfata. Byagenze ute se? Sha, wowe ntabwo ujya ubibona? Mba mbona nyine harimo ikintu akwanga, ariko sinjya mbikeka ngewe. Erega reka nkubwire, kuba warambikije ibanga nararibitse, nta n'undi muntu ubizi mu mudugudu cyangwa mu gashara, nararibitse pe. Ariko nawe gerageza umwana byibura umwereka urukundo rw'ababyeyi. Umva nkubwire Diya, inzu Uriya mwana ni inzu ngwiririrwamo ntabwo ivugirwamo. Ubu se niba utuvuga ngo wararibitse, niba utangiye kuvuga aya magambo, uwaca aha ngaha we ntiyabyumva? Erega njyewe impamvu ndi kuvuga aya magambo ni ukubera nta bintu umwana afite. Uzi ko n'umwana wanjye twicara akambwira ngo ariko mama runaka abayeho nabi. Ese uriya si nyina? Eh? Nimba uriya mwana waramureze ari agahinja, ntumute. Eh? Akakunera, akakunyanya. Subuta. Subuto. Tega amatwi nkubwire Diya. Ese ahubwo reka mubaze ikibazo kimwe. Iki? Ubundi se aramutse amenye Iki? ko, ese ubundi uriya mwana aramutse amenye ko ari we wishe umugore, kugira ngo umwigarure wigarurire n'imitungo, nimba umugabo waramwigaruriye n'imitungo ukayigarurira, byibura umwana wawe wagerageje. None se ubundi reka nkubaze, ko mbona wahiye nyiranteneri umwoto wa Ntabwo ninywera agacupa. Umwoto wazamutse, ubundi ikibazo ufite ni iki? Niba umugore yarapfuye, yarapfuye aragenda, uri kumva neza? Umwana niba amufite, umwana ari mu rugo iwanjye, urumva? Nagira ngo mbaze nkubwire ngo uceceke. Ahubwo niba utangiye kuzamura abazimu, nawe nzagushyiraho uriya mugore yagiye, ubimenye. Ndarengana ahubwo. Eh? Ahubwo wa mugani Eh? atagira n'utwumva. Wa mugani. Nta muntu, oya, nta muntu uri hanze humura atagira n'utwumva. Rero wintuze. None ko se uriya uribuka? mwana agenda gake. Nyine se. Maze nkubwire, uriya mwana nubwo nyina yapfuye, umenye ko nyina yampemukiye bishoboka. Yaguhemukiye iki? Ibyo tubwirwa ngo yampemukiye iki? Yaguhemukiye iki? Uriya mubyeyi ko yari umuziranenge? Ahubwo mba nkubwire hatagira n'utwumva. Ahubwo reka nkubaze, ko igihe gishize ari kinini, uzi ko wari wambwiye ngo numara kugira icyo wigarurira cyangwa no kubyisangamo byose uzampemba? None se Wari wavuze ko urashaka igihembo se? Wari wavuze ko uzagurisha uriya murima wo ku muhanda. None se umurima wo ku muhanda, uriya mugabo wowe ntabwo tubyihorere. Oya, wari wabivuze. None se uratekereza yuko nimba iryo banga nara nshobora kuba None urashaka narabivuze? kubivuga? Ni Se hari icyo wampaye? Umurima nutagurishwa urashaka kubivuga ubwo? None Ntabwo se hari icyo wampaye? Ubwo ntabwo ushaka Niba gupfa. Ngo nshaka gupfa? Urashaka gupfa. Oya, ariko amasezerano Reka nkubwire, amasezerano ni ideni. Diya, Diya. Amasezerano ni ideni. Nakubwiye ngo uruce urumire. Kuruca ntarumira. Niba ushaka kwibura, nawe ubwawe uzabisohore. Reka nkubwire, nakubwiye ngo twabikoze turi babiri, njye nawe ungira inama, none ubwo utangiye kumvamo ngo ni ibihembo, rero itonde gake, ibihembo bizaza cyangwa birorere. Urabizi Bizarorera. Eh. Uratekereza ko kuba ndimo mbyara impinja nta mugabo se, jyewe nanjye uriya ntamwigarurira? Niba umushaka se wamujyanye, niba aricyo Si ukuvuga ushaka. ngo nimba mushaka namujyana. N'uriya mwana buriya nanjye Kandi wamujyana. inshuti Eh. inshuti. Icyo ziberaho. Uri inshuti yanjye, uri n'inshuti magara. Ndabizi. Aho ariko ubundi mama wawe basi uzamugira inama, basi ajya amubwira ko ajya amwumvisha nanjye ko ndi umwana nk'abandi. Mama wanjye rero, kubera aba ari inshuti n'uriya mubyeyi we kumbwira ngo agufata nabi, kubera aba ari inshuti, wenda nzabwira mama amugusabira imbabazi, niba ari n'ikintu wakoze amuhindura imyitwarire ye nyine, kandi ndabizi. Ushaka kuri kw'Imana, njyewe nimba hari n'ikosa namukoreye, basi azamane, reka areke kunyanga. Njye nta kosa namukoreye, ahubwo njyewe sinzi ukuntu afata. Basi si ubu wariye? Umva, mperuka kurya ryari? Ntabwo ni agakoma yamenyeho nako, ntabwo nakanyweye. Abasha, ibintu uri kumbwira ndi kumva biri kuntera agahinda njyewe. Shabireka. Erega nawe ugomba kumenya ubwenge. Yego, uriya mugabo niyo waba waramuhuritse, ushobora kuvuga ngo ejo bizamushiramo. Kuki se utafata ngo ugurishe? Ugure n'ahandi cyangwa udufaranga utwibikeho, hanyuma nanjye umvemo ideni. Rero Diane, uriya mwana ajya akunda kumpata amagambo, nanjye nsubiye inyuma gato akajya ambwira ngo ariko ubundi ngo mama yagiye he, ngo ese ubundi ngo mama ngo na papa mupfana iki, ngo hari n'ijambo yigeze avuga arinca mu matwi, usibye ko ntamushubije, ngo ubundi ngo papa wanjye biriya uvuze ngo umugabo naramwigaruye, ngo ubundi papa. Ariko Diane, ubundi uriya mwana mujya muganira akakubwira amagambo menshi ihari. Uriya ntabwo. Yarambwiye ngo ariko ubundi ma ngo kumfata nabi, ngo ubundi papa ntakohereza amafaranga yo guhaha. Hari n'aho yavuze ngo imyenda ye ngo narayitwitse. Wageze aho umutwikira ni Uriya mwana rero afite n'ivugo ryinshi, Diane, kandi njye simbikunda. Icyo uzakora, uriya mwana naho wenda utamufata nka nyina, ariko we ntabwo wamwica. Uzajya ugerageza umufate nk'umwana, n'ayo magambo ugenda uyamucaho ruto ruto uri, kuko ashobora kuza akaguteranya no kureza. Rero reka nkubwire ngo ise urabizi wese, ise uri sérieux. Reka nkubwire Diane, buriya hari benshi umuntu aba yarahishe cyangwa yaranacecetsemo. Uriya mwana, impamvu kumufata kuriya na se wiwe, nubwo uvuga ngo naramwigaruriye, nta nubwo namwigaruriye. Waramwigaruye nubwo akiri agasore. Ha? Ariko akiri agasore, yaba ari umusore akaba yarabyaye umwana ungana kuriya. Ese umuntu ntabyara ari mutoya? Buriya jyewe umwana wanjye wamenya ko ari uwanjye buriya. Ariko utwaritse amagambo, ubundi ibikorwa bikaba ari byo bikora. Uwo mwana niba aza kwigunga iwawe, basi wazamufasha Oya, ukamukomeza. Ntabwo aza kwigunga. Aba avuye ku ishuri akanyura iwanjye n'umwana wanjye. Uriya mwana nanjye abwira amagambo nkumva ararya. Wowe uri umwana wo mu gikoma cya papa, ubu se njyewe byukira ku nkoni. Shagira. Sha Future, ndumva mbabaye, ariko njyewe nyine nuza tukabana, mama yarabyanze nyine akagukomeza akagufata nabi, uzaza tunywe igikoma kirimo amata, tujya ku ishuri turiye umugati, byose ntari buzaze uba umeze nkanjye. Ngiye ku ishuri bantuma, ubundi njye nta n'igikoresho na kimwe ndishyura. Mama ntuma tica dutuma igikoresho, nabwira ku ishuri badutuma ibikoresho, nabibwira mama, mama akavuga ibiki n'ibiki, akavuga ko iwacu baduhemukiye, bamuhemukiye. Nta n'impamvu yo kubyumva n'amatwi yiwe. Nyine amatwi yo bayumva natavuga ibintu byanjye akabyumva. Rero ubwo ngubwo mama ntabwo yabyanga, icyo musabye nyine byose aracima, cyangwa se papa. Reka, kamaze kuba agakumi ma, kamaze kuba agakumi. Niyo mpamvu rero kukubwira ngo ugomba kureba kure, ugomba kureba kure. Ntabwo ndeba kure, kuko papa wiwe nawe nubwo bimeze kuriya, nawe ntabwo ari mwiza, ntabwo ari mwiza. Reka nkubwire, nari mfite umurima ahantu, umurima wanjye arawunyaga, arawutwara. Ntugire ngo uriya mwana no kumufata kuriya si akamukase, sinakiki. Tega amatwi, se nawe hari yarampemukiye, no kuba narabikoze kuriya kwagira ngo nanjye shire umujinya n'agahinda, yantwariye umurima nari mfite wari urimo n'inzu. Reka da! Burya se? None se ahubwo uri mujya kure, ese we nimba hari icyo ushobora no kuba umukuraho, nimba hari n'iyo mitungo, nimba ubona ko nta busambo cyangwa se atabikomeyeho, ntiwamubuze ukamushuka akabikwandikaho, urikumva, cyangwa se mugasezerana, byarangiza ukamunyuza iyo ubusa nk'uwacishije umugore. Ibyo ca ntabwo byoroshye rero. Ugasigarana n'uriya mwana kiriya ni ikitazi ubwenge, kizajya kumenya ubwenge se ryari? Ahubwo nimba kuri kungira inama, ubundi wari utangiye ngo nintangire fata umwana ngo mufate neza, ngo Nyine ariko impamvu wibuke ko ndimo amafaranga nyabo. Ariko amafaranga ko yakiriye. ushyira imbere wakwitonze ubundi. Ayo mafaranga yabaye Erega amafaranga. Wibuke ko mubikiye ibanga. Ariko iyo banga ubitse wazarimenye nawe ukameneka ubundi, niba aricyo ushaka. Ukameneka? Ukameneka nyine, ko numva watangiye kubitsa ibanga. Niba wumva ushaka kurisohora, uzarisohore nawe usohoke. Reka nkubwire rero. Twari babiri, ubyibuke. Uretse twari babiri, ariko nanone wibuke None ko kuki ushaka umva. Mwiriwe neza. Nkubwire. Mwiriwe. Mume byeri. Byeri se, byeri hari hasigayemo iyi yonyine, ariko urihangana, twari tugiye kurangura. Nicare, reka nicare ntegereze noneho ubwo. Muntumire nyamu. Ntacyo, reka tugutumire. Naho ubundi ntacyo, reka Tuzaganira ubutaha, nta kibazo. Nta kibazo, ngaho rero ubwo ngubwo. None se oya, ngaho si iki, nta kibazo. Ahubwo se yari yagiye kuvoma, yari agiye kuzana amazi. Reka tusome, reka bagutumire nawe, nta kibazo, akawe bakaza. Sawa sawa. Nyine nzagoma ngusengera ku Mana, ndabizi ko uriya mubyeyi ngo ni mama wawe azakumva. Keza, nta kibazo nyine, itahereweho usubire mu buzima bwiza, ko njye ngiye gusubira ku kiziriko. Atanadusa. Tuzasubirana na Imana nibikora.